u rwanda mu ikoranabuhanga kurikira ikiganiro u rwanda mu ikoranabuhanga umenye ibikorwa bya minisiteri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na inovasiyo ubona urugwa rwo gutanga ibitekerezo byawe nk'umunyarwanda ku cyakorwa kugira ngo ikoranabuhanga rikomeze kuba umusemburo w'iterambere ryihuse ry'abanyarwanda u rwanda mu ikoranabuhanga ni ikiganiro cya minisiteri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na inovasiyo ibihe byiza nshuti mudukurikiye mu kiganiro u rwanda mu ikoranabuhanga uyu munsi mu kiganiro u rwanda mu ikoranabuhanga turerekeza mu buvuzi wari uzi ko ukoresheje telefone yawe igendanwa ushobora kwivuza indwara zitandukanye utagombereye guhura na muganga iri ni ikoranabuhanga ryageze mu rwanda muri bibiri na cumi na gatandatu aho buri muntu wese ufite telefone akagira ikibazo cy'uburwayi akanda akanyenyeri magana inani na cumi na rimwe akadirishya akabona uburyo bwo kuvugana na muganga akamubwira indwara arwaye akaba yamuvura akamugira inama cyangwa se akamuha taransiferi igihe yakumva afite indwara ikomeye iryo ni ikoranabuhanga ryazanywe n'ikigo cyitwa babo abandi bakunda kwita babile ikoranabuhanga ryo kwivuza hakoreshejwe telefoni igendanwa rya babo cyangwa babile ryo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro turaza kumva uko iri koranabuhanga ryageze mu rwanda turebe nuko rikomeje kugenda ryorohereza abanyarwanda baryitabira mu buryo bwo kubona serivisi z'ubuvuzi byoroshye batagombereye kujya gutonda imirongo kwa muganga Njye mwumva muri iki kiganiro ndabona na mberi muhire reka dutangire tuganira na dr Patrick, umuyobozi ushinzwe ubuvuzi muri Babil adusobanurire babo cyangwa babile icyo ari cyo uko yageze mu rwanda ni uko ifasha abaturage kwivuza bakoresheje telefone zabo tubwe nk'uko mwabivuze twita babo ariko abaturage bakaba bayise gutwita babil naryo turaryemera babil ni ikigo cy'ubuvuzi duhuza umurwayi n'umuganga no tubinyujuje ku murongo wa telefone ni kampani yatangiye mu bwongereza muri bibira1makan twaje mu rwanda muri bibia1ada kuva mu kwa cyenda 16 aho dukorana n'ubwishingizi bwo muri iki gihugu cyenda gusa na mituweli yacu ariko mu bwongereza kitwa nshs tumaze imyaka dukorana na nshs aho umurwayi wavuwe na babil mu bwongereza ubwo buvuzi yahawe bushobora kwishyurirwa n'ubwo bwishingizi rero ayo masomo twavanye mu bwongereza niyo twifuza kuzana hano mu rwanda uretse ko mu bwongereza aho bitandukanya ni uko buri murwayi wose afite telefoni yitwa simati fone kandi hano mu rwanda abenshi baracyakoresha telefoni ziciriritse rero ari serivisi ushobora gutanga kuri simati fone ari na serivisi ushobora gutanga kuri telefoni iciriritse ntabwo utanga serivisi zingana rero mu rwanda akenshi tukorana na koresha, telefoni ziciriritse cyangwa tugakoresha abafite smartphone ariko serivisi yingana niyo tuwagahaye umuntu waakoreshe telefone iciriritse ikoranabuhanga ryose ritekerezwa kugira ngo rigire ikibazo rikemura cyangwa se rigire imirimo runaka yavunaga abantu riza koroshya none se babil yajeje gukemura ikihe kibazo icyo e kibazo twifuza gukemuranag ari ikibazo kirebana n'u rwanda gusa ni ikibazo kirebana n'isi yos. yose ku isi yose umubare w'abaganga uhari naguhagije ukurikije abarwayi bahari ariko nanone uje mu rwanda icyo kibazo kirigaragaza cyane tutangira muri bibiri na cumi na gatandatu imibare tuvana muri minisiteri y'ubuzima itubwira yuko icyo gihe twageraga umuganga umwe uvura abaturage barenga ibihumbi cumi na bine ikigo cya loni gishinzwe ubuzima kivuga yuko kugira ngo bavuge ko uri ku rwego rwiza ugomba kugira umuganga umwe uvura niburi abaturage ibihumbi bitatu rero murabona ko ikibazo kiracyari kinini na none mu rwanda turacyafite ikibazo cy'abaturage batonda imirongo idashyira ku bigo nderabuzima ku mavuriro w'akarere no ku makirinike igenga hari rero ingamba guverinoma y'u rwanda yafashe mu kwifuza kwegeza abaturage ubuvuzi ariko urebye umuvuduko leta bitewe n'ubushobozi ifite yo kubaka amavuriro no kutoza abaganga ukanareba umubare w'abaturage ukuntu urimo kwiyongera na na rimwe tuzageraho dufite umubare uhagije w'abaganga bavura abaturage rero icyibazo umuntu agomba kwibaza ni ikindi wakorana ikihe rero iyi sisiteme yacu urebye neza sinavuga ko ari ibishyashya kubera yuko twese nk'abaturage tuba dufite umuganga tuziranye dushobora guhamagara twagize ikibazo tuba dufite umuganga duhamagara muga mfite umutwe na fatike mfite uducurane na fatike icyo babo ije kuzana gishyashya ni uko twabiha umurongo ni uko dufite uburenganzira bwo kubikora ni uko dukoresha abaganga twahuguwe bazi uko bikorwa kugira ngo umuturage adahura n'ikibazo niyo diferense ihari rero ndumva muri make nicyo kibazo twaje gukemura birumvikana ko ikoranabuhanga rya bobo cyangwa babiri ari igisubizo gikomeye kuri serivisi z'ubuvuzi mu rwanda ariko se bikora bite ushaka kwivuza mu zihe nzira dr Patrick arakomeza gukoresha serivisi ya babo biroroshye hari ibyo ugomba kuba ufite ugomba kuba utunze telefoni iyo telefoni iyo simukadi irimo igomba kuba ikwanditseho ugomba kuba ufite irangamuntu rero kugira ngo ukoreshe serivisi yacu ntabwo bisaba kuba ufite amayinite muri telefoni yawe ntabwo ari ngombwa ntabwo tureba nimba ufite telefoni iciriritse cyangwa ufite simatfoni byombi turabyakira kugira ngo wivuze kuri telefoni ufata telefone yawe ukiyandikisha wifashe nimero yawe y'irangamuntu wandika wa muri sisitemu yacu sisitemu iragende kuyobora wa wandika muri sisitemu yacu ubwishingizi ufite kugeza ubu turi gukorana n'ikigo cy'ubwishingizi kitwa rssb kifasha abanyarwanda wa, barenga mirongo icyenda ku ijana kwivuza aho dukorana n'ibigo byayo bibiri garama kirebana cyane cyane n'abakozi ba leta na mituel mituel akaba ariyo nini ni bo bombi tukorana nabo n'abantu bishyura ku giti cyabo rero umaze tumenyesha ubwishingizi ufite umaze gushyiramo nimero y'ubwishingizi bwawe sisiteme iragusaba kwishyura ukurikije ubwishingizi ufite umaze kwishyura wifashishije mobile money mu by'ukuri dukorana na MtN Mobile money tukanakorana na Airtel ukishyura uhabwa gahunda akenshi gahunda ni mu minota cumi n'itanu tugerageza ku buryo tutabirenza mu minota cumi n'itanu umuganga wacu araguhamagara nagukenera amayinite nitwe tuguhamagara umuforomo amaze kuguhamagara aragerageza kumva uburemere bw'ikibazo ufite sinavuga yuko tuvura byose na bambe nta nubwo dufite icyifuzo cyangwa umugambi wo kuzavura byose mu minsi iri imbere nta nubwo dufite umugambi wo kuzasimbura abaganga abaganga ni ngombwa kandi bazahoraho ariko ari byinshi umuntu dushobora kumuvurira kuri telefoni ni ibyo tuvura gusa ibindi tutabasha kuvura kuri telefoni uwo muforomo arakugira inama aragufasha na ba ngero nkeya hari igihe umurwayi duhamagara yakoze impanuka arimo arava mu by'ukuri kuri telefoni, sinabasha kukudoda sinabasha kugupfuka igisebe ariko nakugira iby'ibanze ushobora gukora mu gihe urimo kugana ikigo nderabuzima kugira ngo uhabwe ubufasha niba ikibazo cyawe kiri grave cyane dushobora kugira n'utakaza umwanya ujya ku kigo nderabuzima cyangwa kuri poste de sante gana ibitaro by'akarere kuko nibyo bikwegereye ariko hari indwara tubasha kuvura twemerewe na minisiteri y'ubuzima iyo tusanze ko dushobora kuvura kuri telefoni tuguhuza n'umudogiteri wacu wicaye ahangaha mu kigo cyacu uwo mudogiteri arakuvura ashobora kukwandikira imiti ashobora kugusabira ibizamini ashobora kuguha taransiferi uko tubikora rero ni gutyo umurwayi yakira akamesaje ubutumwa bugufiya ntabwo ari butumwa ashobora gusoma tuvuge njye kukwandikira umuti wa parasitamolo cyangwa ibiporofene ubwo butumwa ntabwo uri busome ukavuga ngo muganga nyandikiye parasitamolo cyangwa ibiporofene ni umubare w'ibanga uwo mubare w'ibanga w'imiti urawujyana tuvuge nimba ukoresha mituweri ku kigo nderabuzima bakashyira umubare muri sisiteme yacu twabahaye preskipitiyo yawe cyangwa ubutumwa bwawe cyangwa imiti yawe ikagaragara ugahabwa imiti natwe tukabimenya yuko wahawe serivisi n'imiti utabashije kubona turabimenya ku buryo twakomeza kugukurikirana tuvuge ko ari bizamini twagusabiye nanone wakira ubutumwa bugufiya ubwo butumwa ubujyana muri laboratoire ikorana na nimba ukoresha ni nikigo nderabuzima nimba ukoresha ram niirindi ivuriro rikorana rama na bakabushira muri sistemu ibizamini twasabye buragaragara aho bitandukanira n'imiti uko umuganga wacu aba arimo kurindira ibisubizo ibyo bisubizo nibiboneka babyongera muri systeme umuganga wacu hano akabibona akongera akaguhamagara mu kumvikana ku miti ugomba guhabwa ukafata imiti ugataha natransfer nayo rero reonkikoa ukanda akanyenyeri munani rimwe rimwe akadirisha ukemeza ari ubutumwa bugaragara bugusaba kushira muri telefone yawe nimero yawe y'irangamunu nicyo bisaba byonyine sstemu kuko dukorana na nida sistemu zacu ziravugana umunsi y'isegonda turamenya ko irangamuntu yawe riremewe muri nida ko ari wowe koko nuko abanyarwanda biyandikije kugira ngo wivuze rero ngo usabe gahunda n'umuganga ushiramo ubwishingizi bwawe ukanasaba gahunda n'umuganga no umaze kwishyura nk'uko twatangiye tubivuga babo cyangwa babil yatangiye gukorera mu rwanda mu mwaka wa bibiri na cumi n'itandatu none se abanyarwanda bayitabira ku kihe kigero mu myaka ibiri zirenga tumaze dukora abanyarwanda barenga miriyoni ebyiri bamaze kwiyandikisha muri serivisi yacu bigaragaza ubwitabire bw'abaturage muri abo bantu barenga miriyoni ebyiri aiabanyarwanda barenga ibihumbi magana atandatu tumaze kuvura ku murongo wa telefone ndumva iyo mibare kubwayo igaragaza ubwitabira nyuma yo kuganira na dr singa patrick kandi twerekeje kuri kimwe mu bigo nderabuzima kugira ngo turebe uko serivise za babo zihabwe abaturage ku kigo nderabuzima twerekeje ku kigo nderabuzima cya nyarugunga giherereye mu murenge wa kanombe mu karere ka kicukiro mu mujyi wa kigali maze tuganira na madamu wa mahoro marike lea ushinzwe kubika amakuru kuri iki kigo nderabuzima adusobanurira uko bakorana na Babil ndetse n'umusaruro babonye nyuma yo gutangira gukoresha iri koranabuhanga ikijyanye n'imikoranire ya babo babo dufitanye amasezerano y'ubufatanye mu gufasha abarwayi bavuwe na babo tukabafasha kubona imiti ndetse no gukorerwa ibizami umurwayi ashobora kwivuriza mu rugo akoresheje telefone ye agahabwa kode akayizana ku kigo nderabuzima iyo ahageze dufite umu ajenti wa babo ukorera hano ku kigo nderabuzima araza akamwereka kode umu ajenti akamufasha kuyifungura yaba ari imiti bamwandikiye yaba ari ibizamini bamwandikiye byose akabimufashamo agahabwa serivisi ku ruhande rw'umurwayi icyo tubona bifasha cyane ni wa gutonda umurongo ni ya masaha umurwayi yamaraga ku murongo muremure ategereje kandi arwaye indwara rwose itamusaba kubonana n'umuganga imbona nkubone naho ku ruhande rwacu byagabanyije ubwinshi bw'abarwayi rwose iradufasha ku buryo umurwayi tugeraho ni wa murwayi ukeneye ubufasha bundi burenze ubwo kwivuriza kuyakure ubutumwa twaha abarwayi bafite uburwayi buciriritse niko navuga sibyo ko nta burwayi buciririka ku mubiri w'umuntu ariko hari indwara ziba zoroheje rwose twabashishikariza kugana babo barabafasha rwose ukivuriza uri mu rugo utatonze umurongo kuza kwa muganga bikagusaba kuza gufata imiti cyangwa se gutanga ibyo bizami kandi rwose baba bavuganye n'abaganga babizobereyemo bababa sipesiyalisite ugasanga rwose ibintu biroroshye twabasabwa kugana babo bakitoza kwivuriza ku ikoranabuhanga kuko bibafasha gusevinga igihe cyabo kandi ugasanga bahawe na serivisi nziza iri ku rwego rwo hejuru usibye aha ku kigo nderabuzima twashoboye no kubona twashoboye no kubona umwe mu bantu bigeze kwivuza bakoresheje Araduha ubuhamya bw'uko yamenye babiri ndetse n'uko yayifashishije yivuza kandi akaza gukira nagiye mbona ibyapa ku mafarumasi ku dispensary nyine noneho ntazo kurwaramo numva ntameze neza ndi mu rugo nibuka yuko nagiye mbona ibyapa mbona nomero umuntu ahamagara mbikora nkina nanjye kuko numvaga ko ntabyizeye nyine ariko ntakiriwe neza abaganga baranyakira numva bambugishije neza numva ni abaganga kuko bambaza ibintu byinshi wafashwe ryari ibintu nk'ibyo urababarute ntambwe batutegereza mu kanya turaza kukohereza ubutumwa bugufi nanjye numvaga ntabyizeye ukuntu uwo muntu yakuvurira kuri telefone Ariko nagiye kubona mu kanya hashyize akanya gatoya rwose mbona banyohereje ubutumwa buriho ibintu by'amakode ndagenda njya ku kigo duturanye ngenda numva nanjye ntazi ukuntu bari bunyakire n'uburyo bari bubone ibintu by'ibinomero nomero bakamba imiti ndetse usanga bafite ya ba egenti mbona baranyakiriye barambaza. icyo nshaka nyine ndahabwira mbere ka nakode yanjye nzanye baranyuriye ndagenda mbona na muganga ntimweretse mbona ntibinazi mbona ahise asobanukirwa imiti ya riyo mbamba imiti ndagenda ndayikoresha ngiye kumara imiti ntumbodakize rero nasanze koko ikoranabuhanga rirafasha cyane kuko nta mwanya byanwayegamemo bya bintu bifite umumaro kandi ni ibintu rwose abanyarwanda bari bakeneye ikoranabuhanga ryose rishya birumvikana ko ritabura imbogamizi babo cyangwa babil nabo mu gihe cy'imyaka itatu bamaze bakorera mu rwanda hari zimwe mu mbogamizi ngo bagiye bahura nazo ariko zigenda zikemu kuko bwije n'uko bukeye ibi bakanabishingiraho bagaragaza ko igihe iri koranabuhanga rizaba ryamaze kugera ku banyarwanda bose rizagaragaza umusaruro ufatika muri serivisi z'ubuvuzi mu rwanda tutanga ubuvuzi tubunyuje kuri telefone rero ubuvuzi bujyana na no guhindura imyumvira y'abaturage rero guhindura imyumvira y'abaturage munsi umwe cyangwa mu mucmweru kimwe twari kwifuza kuba tumaze kwandika abanyarwanda bose muri sistemu yacu ariko nubwo ari benshi miiyoni ebyiri benshi ariko twarikwifuza kwandika benshi bizafata umwanya kubira umuntu wumugabo ufite imyaka mig i waumenye kugana ikigodeabuzimaaoaumuformo wambaye tabiya yumweru ayeakkagozi kabaganga mu ijosi kugira ngo wivuze ibicurane ukamubwira ngo uti ibyo bicurane byawe no kuri telefoni twabivura kandi utiriwe utonze umurongo bifata igihe niyo mbogamizi ya mbere imbogamizi ya kabiri ni uko abanyarwanda bose ntabwo baragera ku rwego aho bose bafite telefoni indi mbogamizi navuga ni n'ubundi tukohereza mu kigo nderabuzima kugira ngo wafatire imiti watangire ibizamini ntabwo turabasha gukorana n'ibigo nderabuzima byose kuko ari bitarahabwa interineti rero ni imbogamizi tujya duhura nazo kandi mu by'ukuri dufite icyizere ko ku bufatanye n'abafatanyabikorwa minisiteri y'ikoranabuhanga n'abandi ko tuzabirengaho. ndabashimiye mwe mwese mwaduteze amatwi mu kiganiro u rwanda mu ikoranabuhanga cy'uyu munsi ni ikiganiro mutegurirwa na minisiteri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na inovasiyo ku nkunga y'umushinga nterankunga w'abadage giz ingemwe mvaga ndihane rambere muhire naho ubutaha u rwanda mu ikoranabuhanga